Shabusi, ibi bintu koko, inzara, uko ibintu by'ibiyobyabwenge bigiye kuzanyica koko, kwihagararaho mu nda hanyishe ko kugira ngo nzicwe n'inzara cyafungirwe n'ibiyobyabwenge. Ngiye gushaka akazi, bampa akazi ko kose ndagakora pe, ndagakora nikabara ko kurya amabyi, kabara ko kugira ite, ako nakora nako kwica. Funke! Ndagakora. Continue. I see, I saw. You know what I need to tell you? Yes, GCSE, Iki se? Mva nyine. Inzara yanyishe, itabi rigiye kuzanyica, ikiyobyabwenge aho kugira ngo bazamfunge ni ukuri kwiyambara indani. Wumva se ko ifungwa ryawe ngirinde? Oya mana, amara yacitse. Oya nta mani n'ubwo yacika ariko njye ntabwo bindeba. Funke! You can be prosecuted. Umva basi, mbabara ndangira akazi byibuze njye na 500 nawe. None se ubwo urarebye neza ubona ndi icyapa kiranga akazi? Ahubwo se ko mba mbona nawe uri umuntu waranga akazi kandi mba mbona unaga. Muri make ndi icyapa basi none. Wakamaye zo kugira ngo Nta kazi. mfunge. Ubu se nemere gupfa ubireba koko? None gupfa kwawe njye hari icyo bindebaho? Ubu se mpfuye ntabwo igihugu cyaba gihombye cyangwa wowe umwana we ntiyabaho? Ahomba iki? Wambabariye. Ubundi se uvuye? Mvuye hano hirya street. Kumara iki? Nari mvuye kwikora kugira ngo ndebe byibuze ko hari Uvuye ikintu. kwikorora nibyo atereka noneho nkurangira akazi. Njye se ndi icyapa kiranga akazi? Basi ni ukuri kuba njye ndabona urimo umuntu waranga akazi kandi ushobora no kubona agafite ukanyihere njyewe Noneho ayo nzakorera ya mbere niwo nzaya. Noneho? Mfite uburyo nabyorosha, uramutse ukoze mufuka ukampamwo bukeya. Jesus is Lord. Gusa bukeya koko umvuye hano hirya nta nubwo mfite. Kumva ko nakurangira noneho ku buntu. Korera Imana Nyagasani. Oya nta mana, mbabarira. Mbabarira ukorere Kiliziya Gatulika, ni ukuri kw'Imana mpagaze. Ngo iki? Ukorere Kiliziya Gatulika. Reka njye ndi umupenikoti noneho. Ariko abapanikoti ko aribo bantu ba mbere nari nzi ko bakunda Imana bagakunda Kandi uvuze ngo no gufasha. abakatolika, kandi wa mugabo ushobora kuba uri injajwa. Nyine urambwiye ngo uri umupanikoti, mpita nibuka ukuntu abapanikoti aribo bantu ba Ndi mbere umudive bafasha. noneho uriye noneho njye ndi Umudive. umudive. Sasa niba uri umudive n'ubundi abadive nibo bantu ba mbere beza kuri isi ya Nimba nta kintu uri bumpereze kanikomereze icyo kunzana ubwo bujajwa bwawe. Basi reka nkwereke, umbabare nakukwereka nkwereke ikintu mfite mu mufuka, umfashe uba aricyo wakira cyonyine. Dore ikintu mfite mu mufuka, ni ukuri ni ukuri niko narindi kuri wamba bamuka kanjye. Watuje nkakubwira kurya. Ubundi uri kujya uri kuva he? Mbere yuko uza kumagara kumbaza ibintu byinshi nkamenga agiye warambyaye nkamenga dufitanye deal, uvuye mu ishamba ndi kwikomereza hariya wose urambaza. Mvuye hano hirya. Ntanga akazi se njyewe? Ariko wandangira. Nakubwiye nyishura nkurangire, bitari ibyo naho ndikomereza. Imana ibintu mfite ni bimwe, mfasha ndakwinginze. Wafasha ngufasha ibiki? Umva rero nkubwire. Umva nkubwire. Egera hano, egera hano. Egera hano. Ushaka akazi kameze gute? Gusa umanze ko no kumena ijisho. Vuga nyine akazi ushaka. Akaba ari akariko koze nushaka umbwire njye nguha no mu kibuno None se nzagakora. hari ikigabo nzi. Urumva? It was at Ubaye this muzima. moment that he knew. Ubaye muzima. Umenya ijisho bose ariko nta kibazo. Umviriza rero. Ndabona no ku kazi ari kumpamagara nanjye, urumva? Hari ikigabo gikora hano, ntabwo ni ikibosi gifite akabari. Ariko ni igikiga. Wikanga. None se ntikanga urumva umukiga Ntabwo ndarangiza, cyavunitse igihe. Urumva? Iminwa yarabyimbye. Kizakumena amaso nugikora akazi nabi. Oya njyewe ntabyo kumenamo, ubu se wowe kumena ijisho na urimeneye njyewe nagashaka Wese kugira ngo ndarangize n'igishayo n'ikibuno tuza. azagikureho Watuje ariko. ku bose. Urumva? Noneho akazi namara kukaguhereza. Urumva? Watanga amafaranga atari make nka 30 cyangwa se 20, 15 nayanjye, sibyo? Sibyo? Umva nkubwire. Umva nyira nkubwire. 15 nzabigwa nongeraho na 2 byuko wamennye n'ijisho maze. Iki kintu ubundi barakizakora akazi. Umviriza rero. Zanjye banza agasho. Banza wumve. Kandi nzagushima. Sango nsigire ngofero n'iryo koti urumva? Wowe uyikomereza bikiguze. Ntabyo mase. Bose reka nkubwire nguhaye kote nkajya gusaba akazi nambaye ubusa. Nkajya guhamagara mubwire ntaka. Ingofero yo basi ndayiguha. Ariko se ikote najya kugusaba akazi nambaye ubusa. Banama n'inkweto. Ah boss, izi nkweto hano habamo amahwa ibintu byose. Reka nimpagera uze kuzuzijyane basi. Ariko nahageze babonye ko naje gusaka akazi ntari mayibobo. Noneho uzi wegerayo. Ufite telefone? Nda telefone mfite. Ntayo ufite. Wegerayo. Numara kugira wituma amagara mpagusanye. Mugani akazi nakagoye. Oya mbabarira ndakwingiza n'ukuri kw'Imana ndapfukamye ndakwingiza akazi singa. None murambwa ngo ngenda coma ngewe. Mbabarira. Umbonye muyobye bwe. Nyine bindi mu bwonko naringize kubera ari byo mvuyemo. We nakazi bari bukuta. Cyari ngofero utagira ngo ndakwambuye sibyo? Wegenda ntagusanga wenda uraza no kunsereva bamaze kukaguheza sibyo? Urakoze Kiliziya Katolika akorerwa amabuye nkoni deba ye. Ariyo sariyo. Oh no. No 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 no. Oh shit. I owed him. $250. Kujya kurangura se bisaba amakese ngo ni amavide arimo amavide gagiye. Mwese hari ikese twazanye itarimo amavide. Mpereza manager, mpereza manager. Ngo mwabuze amakese muranguze. Mwese naguhaye amakese katarimo amavide. Mwaraye mupimiye amafaranga ngaho. Amana data. Mucoma wese ihene yaraye imaze. Urumva ubwo se muri gucuruza cyangwa muri kugira? Iyo mikino muyireke iyo mani na mikino mu business y'amafaranga. Oh no. Kanze none amite magira mani ibyo bintu muvuga nishakira abandi bakozi niba mudakeneye akazi. None kanze mfata akamoto miteze. Kanze mite nkugeraho mani buretse mite ngeraho ku kabari ko ntago turavuga rumwe. Sawa. Wese utwaye iturutse. Bose nizira ry'Imana hari abantu bandangiye guhano ngo mutanga akazi kandi niwo bari bandangiye. Ninde kurangize ko nari akazi? Ninjemo na hari abarambwa ngo niwo boss utanga akazi ndakwingiza mbabara. Ariko ubundi ninde ukwigije? Za umwe bakaba rasoni wamushenge. Zicondi cono sha. Uri boss ni ukuri kw'Imana. Sono he ubyuze unkora mu bwana. Amashano akazi wagashobora. Bose no kuri kw'Imana njya akazi wa makose nagashobora no kuri kw'Imana. Wagashobora. Nagashobora pe. Niba ngombwa birazamo kuko uri umunyagasuzuguro. Ntabwo ndi umunyagasuzuguro n'izina ry'Imana. Basi inkoni rekanye gufashe nkwereka ahantu tuba tuyigize. Niwe wayizanye se? Ndakwinginze. Inkoni gutwaye iki? Korera kiliziya yo mu ijuru. Ese inkoni kubita umuntu nta muntu uyikozeho? Ndakwinginze n'izina ry'Imana mbabarira. Nyine iyi nkoni iravuga. None ugiye kumura iki boss? Ese hari iki inkoni iravuga? Ndabaza mbabarira nigendere niba akazi kawe kayo. Iyo abantu baje gusaba akazi hano ndanabakubita kugira ngo ko nzabashobora baramutse bananiye. None se urankubita umuhe iki ko nje kukwaka akazi nje kwaka akazi ko gukubitwa inkoni? Uburetse nkukubite. Bose mbabarira njyewe aho kugira ngo nkubite n'akazi kawe nakareka. Ntiwaje gushaka akazi se? Cyane naje gushaka akazi. Uza rero. Jya hasi nkukubite ndebe ko utazangimba. Noneho njyewe umva bitana nakubwiza ukuri nta nubwo wankubita worankubita nkande njyewe naje gukora. Urabika nkukingusha. None nta n'akazi kawe nkeneye.